ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN muri aya masaha mboneraho no kubiseguraho ku kibazo tekinike twagize kigatuma amakuru yacu atinda. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko kuri uyu wa mbere rushyikiriza ubushinjacyaha dosiye ya Idamage ryamugwiza Yvonne ukurikiranyweho ibyaha birimo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda. Uru rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kandi kuri uyu munsi rwataye muri yombi umusore w'imyaka 27 ukekwaho icyaha cyo kwica umugabo ndetse akanamwiba. Hanze y'Urwanda turaza kubabwira ko Bobi Wine kuri ubu ngubu umunyapolitiki hakaba n'umudepite wamenyekanye nka Bobi Wine yatangaje ko ikirego cyo kwibwa amajwi yari yageje mu rukiko rw'ikirenga yamaze kugikuramo kuko ngo n'abacamanza abona bari ku ruhande rwa Perezida Museveni. Reka mba ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru byo kugezweho nanjye Liliane Iradukunda. Kuri uyu wa mbere urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko ruri bushyikirize ubushinjacyaha dosiye ya Idamage iryamugwiza Yvonne ukurikiranyweho ibyaha birimo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda. Kuwa mbere ku itariki ya 15 Gashyantare uyu mwaka nibwo RIB yataye muri yombi Idamage nyuma y'iminsi hakoresha imbuga nkoranyambaga hagatangaza amagambo arimo menshi akomeye ashobora kuvamo ibyaha nkaho yavuze ko imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi iri mu nzibutso yabaye igicuruzwa. Ubwo abagenzacyaha na polisi bajyaga kumuta muri yombi Idamage akekwaho kuba yarakubise umupolisi witwa CCP Silas Karekezi icupa mu mutwe akamukomeretsa bikomeye. Urwego rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko dosiye ya Idamage shyikirizwa ubushinjacyaha kuri uyu wa mbere aho akurikiranyweho ibyaha bitatu birimo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda, gukubita cyangwa kugirira urugomo abayobozi mu nzego za leta no kwigomeka ku buyobozi. Idamage w'imyaka 42 y'amavuko yatangiye kuvugwa cyane mu itangazamakuru mu byumweru bitatu bishize mbere ntabwo yarazwi namba aho yifashishije urukuta rwa YouTube maze yagatambutse ibiganiro birimo imvugo zagaragajwe nk'izigumura abaturage. Ubwo yafatwaga yari yatangaje ikindi kiganiro cyaje gukurikira ikindi yatangaje ku munsi wo ku cyumweru yise amasengesho. Mu kiganiro cye cya nyuma yumvikana hasaba Abanyarwanda bose kujya mu ngoro y'umukuru w'igihugu ngo bakigaragambya bitwaje za Bibiliya. Ubwo yatangiraga kwifashisha imbuga nkoranyambaga atambutsa ibiganiro bye, abantu benshi baramwamaganye kugeza naho bamwe bo mu muryango we barimo n'abavandimwe be bitandukanyije nawe kugera no ku mugabo babyaranye. Mu yandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu karere ka Nyaruguru aho nyuma y'aho umuhanda wa kaburimbo Huye Kibeho Akanyaru bemerewe n'umukuru w'igihugu kuri ubu ngo batangiye kubakwa. Abaturage batuye mu karere ka Nyaruguru ahitwa Cyahunda bavuga ko ngo amasaha 6 bakoreshaga berekeza Ibutare bagiye kuyaruhuka kuko ngo bazajya bakoresha gusa minota itageze no kuri 30. Celeste nawe urusha amaboko. Abaturage batuye mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda barashimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame aho bashimangira koko imvugo ngo ariyo ngiro. Ibi babihera ubwo bemeraga umuhanda wa kaburimbo unyura Kibeho ugakomeza ahitwa Cyahinda sanya gisoze kuzagira kuri kaburimbo aho uhura n'uva Huye ukomeza Nyaruguru ari kwerekeza ku Kanyaru ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Aba baturage twasanze mu isantire ya Cyahinda aho ibikorwa by'umuhanda urimo gukorwa bigeze dore ko bamaze kurenga igice cya Kibeho ndetse n'ahitwa Indago ku biro by'akarere baravuga ko ngo bakoresha urugendo rw'amasaha agera kuri 6 n'amaguru berekeza mu mujyi wa Huye Ibutare. Abandi bakavuga ko bitari byoroshye n'uwategaga imodoka cyangwa se bagendaga ku magare berekeza ku karere nabyo ngo byafataga urugendo rurerure. Aba barubigarukaho muri iyi santire ya Cyahinda umuntu w'ubukungu buhanitse ko tubona ibintu bitarabona kandi twari tuyikumbuye tuyinyotewe. Ngo rero urabona yuko biranihutisha n'ingendo mu mwanya nimara kugira na korona irangiye imodoka zihuta urabona ko bizagerageza kutugabanyiriza ngendo cyane cyane ku mafaranga ku munini ho kuri hopitali byatuvunaga bikaduga dutwara amafaranga menshi kandi n'amasekuse bigenda biducogoza kujya Butare dukomeza tugenda Kigali wari wenda kujya Butare ho yari iri hafi ariko noneho birumvikana ko
noneho hari kiyongereho wenda kuva aha ngaha kugera kaburimbo aho yari isanzwe kirenge kuba perezida wa repubulika noneho twanagendaga n'amaguru urabona kiriya gisi cya nyakizu tukagitondagira tukazagenda tukazagera ihuye impamba wakoreshaga igihingo n'iki ngiye ni amasaha atandatu kugenda twagendaga wenda hafi iminota 45 hano ariko naho barashyizemo za kariyeri ubu ngubu urabura ko ni iminota 30 imodoka zabigezeyo urugendo mu saa 6 ibazibaze urabona twari tumaze igihe kirekire tugenda mu byondo ariko urabona nk'ubu ngubu turi hano muri tugeze amahirwe baduhaye kaburimbo ni byiza cyane turabyishimiye twawishimiye umuhanda ni mwiza cyane kandi uziye igihe amagara yacu yari yarahaciye twicara dukoresha tujya gusudiza ubu rwose impungenge zavuyeho kuva hano tujya ku karere umuntu yakoreshaga nk'isaha ariko iminota 45 umuntu abageze ku igare ibi ni ibintu twishimira cyane dushimira perezida wa repubulika kaburimbo twarayishimiye kuko mperuka kujya muri kaburimbo ari Butare sindagera muri Kigali ariko kuba uje hafi ni byiza si uyu muhanda gusa kandi kuko ikibazo cy'ibikorwa remezo by'umwihariko imihanda byashyizwemo imbaraga zikomeye Habitegeko Francois ni umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru tutemberana muri iyi mihanda nawe ati murabona ko ibikorwa bigeze kure akagaruka no ku yindi mihanda ica mu makaritsiye akoze cyane hari imihanda myinshi iri gukorwa hano muri aka karere ariko cyane cyane hari uyu muhanda munini cyane w'ibirometero bigera kuri 66 umuhanda huye Kibeho Ngoma munini umuhanda munini twahawe na nyakubahwa perezida wa repubulika ubu ngubu rero igice rwose hafi kigera kuri 50% kirenga kirimo kaburimbo kandi ni ibintu biri kwihuta cyane nubwo twageze inkomyi y'icyorezo cya coronavirus ariko urabona ko biri kugenda neza bari kwihuta ku bijyanye na terasoma ndetse no gushyiramo kaburimbo hamaze igice kinini kimaze kujyamo kaburimbo hanyuma hari n'indi mihanda iri gukorwa mu karere nayo ikura umusaruro w'abaturage mu murima dufite ibirometero bigera muri 34 by'indi mihanda ya kaburimbo igiye gutangira kaburimbo iciriritse tukagira n'ibindi 35 teguriye urwego rw'igihugu rugeza cya Haribu kuri uyu wa mbere rwataye muri yombi umusore w'imyaka 27 y'amavuko ukekwaho icyaha cyo kwica umugabo witwa Rutayisire George akanamwiba Ribu yatangaje ko ngo icyo cyaha cyabaye ku itariki ya 11 Gashyantare uyu mwaka iperereza ngo rirakomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha kugeza kuri ubu ngubu uyu musore wishe ndetse akaniba uyu mugabo witwa Rutayisire George yavuze ko ngo yinjiye Ribu yavuze ko ngo yinjiye mu cyumba cye maze aramuniga hamwe amafaranga asaga 400,000 y'amafaranga y'u Rwanda ubusanzwe uyu mugabo ngo yari umukozi wo mu rugo rwa Rutayisire George akomoka mu karere ka Musanze yaje kuva mu rugo rwe ngo yirukanwe nabwo kubera ko ngo yari yibye yaje kugaruka yagambiriye kwiba Rutayisire George kubera amakuru yari asanzwe afite ko afite amafaranga mu nzu Ribu yavuze ko yinjiye mu cyumba cye maze haramuniga hamwe amafaranga uyu mugabo yafashwe ku munsi w'ejo ku itariki 21 Gashyantare umurenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo ku bufatanye bwa Ribu ndetse n'abaturage ukekwaho icyaha yiyemerera ko yagikoze ariko atari yabigambiriye ndetse akabisabira imbabazi umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha Ribu Dr. Murangira Thierry yashimiye abaturage batanze amakuru yizeza umuryango nyarwanda ko abagizi ba nabi bazakomeza kurwanywa iperereza rirakomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha ingingo y'107 mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha hano mu Rwanda ivuga ko umuntu wica undi abishaka abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko anishwa igihano cy'igifungo cya burundu ingingo y'136 ivuga ko umuntu wese uhamijwe n'urukiko icyaha cyo kwiba ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2 nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 1,000,000 ariko atarenze 2,000,000 imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi 6 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano
Mu yandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze aho bamwe mu basaza n'abakecuru bo mu murenge wa Nkotsi ni mu karere ka Musanze bavuga ko ngo mu gihe cyabo babikaga amafaranga mu mahembe no mu mashyiga rimwe na rimwe ngo bakayabura ubundi ngo akangirika ariko kuri ubu ngo kubera iterambere batakibika amafaranga yabo ngo mu mahembe cyangwa mu bimuga. Gaston Nirembere. Aba basaza n'abakecuru twaganiriye baravuga ko mu gihe cyabo bari bafite uburyo bwihariye babikagamo amafaranga dore ko icyo gihe nta terambere rishingiye ku ikoranabuhanga ryabagaho. Bamwe muri aba basaza n'abakecuru baravuga ko icyo gihe amafaranga yabo bayabikaga mu mahembe abandi bakayabika munsi y'amashyiga cyangwa se mu kimuga bitewe naho yumvaga yabika imari ye maze ikagira umutekano usesuye. Cyakora ngo ubu buryo babikagamo amafaranga yabo babugiriragamo ingorane kuko ngo kubera kuyabika igihe kirekire hari igihe amafaranga yangirikaga maze agapfa ubusa andi akaribwa n'imbeba yemwe ngo hari n'abagabo bayabikaga ahantu abagore babo batazi ku buryo ngo iyo yaramuka agapfuye atahavuze ayo mafaranga nayo yahereraga uko. Ni bya bintu byo gupfundikirira mu kimuga hari ababikaga mu mahembe ndetse agapfundikirira iyo ubundi abandi bakabika munsi y'ishiga ubwo niba ahuye n'impanuka n'umugabo wayabitseyo ubwo iryo banga karihisha umugore ntari mubwire cyangwa se agapfa urupfu rutunguranye umugore ntazamenye niyo amafaranga bitswe benshi babikaga amafaranga bavuga buryo sirutaga cyacu mu mahembe nyine mu nzu ugasanga niyo yapfuritse mbese yarapfuye ugasanga inote zimwe zarapfuye gusa bagiraga ihembe bakarishyira mu musego uburyo bw'abakabiri babika ariko nta n'ibitara byari bihari. Aba basaza n'abakecuru baravuga ko muri iki gihe ibintu byahindutse kubera iterambere rishingiye ku ikoranabuhanga kuko ngo abenshi muri bo bayobotse ibigo by'imari n'amabanki bituma bahindura uburyo bwo kubika amafaranga yabo ndetse bizera n'umutekano wayo dore ko ngo bamwe muri bo byabafashije no kwiteza imbere. Yarahindutse cyane none se nk'ubu nshobora kujya gufata amafaranga muri sako nkayaguriza abantu ndetse no kugira ngo nubake ntabwiye kuguza ubwo numva ko umuntu w'umusore kugira ngo ashobore kugura amabati abandi abatarabitsaga basakazaga ibirere. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkotsi Hanyurwa Bakete Honeste aravuga ko abaturage benshi bamaze kumenya no gusobanukirwa akamaro ko kubitsa amafaranga yabo mu mabanki no mu bigo by'imari bibegereye dore kumwe n'amatsinda yo kwizigama aba baturage bibumbiyemo yayobotse ibigo by'imari aho amafaranga yabo aba afite umutekano usesuye ku buryo ngo no gukora imishinga yo kubateza imbere biba byoroshye. Usanga nayo amatsinda abo ubwabo bafite bakoreramo abitsa ubwayo muri sako noneho bateganya nk'umushinga yaba ari umushinga wo gucuruza cyangwa se umushinga ujyanye n'ubuhinzi ugasanga baritabaza ya sako kubera ko bafitemo konte umusaruro uvuye mu byo bakora. Cyakora n'ubwo abasaza n'abakecuru bavuga ko bayobotse ibigo by'imari cyane cyane za sako bikabafasha kwiteza imbere ndetse no gucunga umutekano w'amafaranga yabo baranasaba ko byahuzwa n'ikoranabuhanga rigezweho kugira ngo bajye boroherwa no kubona serivisi mu buryo bworoshye kandi bwizewe. Gaston Nirembere, BTN TV. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049664 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera.
we havugwa hanze Rwanda rika turi mu gihugu cya Uganda aho umunyapolitika akaba n'umudepite utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cya Uganda Robert Kyagulanyi wamenyekanye nka Bobi Wine yatangaje ko ikirego cyo kwibwa amajwi yari yagejeje mu rukiko rw'ikirenga yamaze kugikuramo kuko ngo n'abacamanza abona bari ku ruhande rwa Perezida Museveni yabitangarije mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru kuri uyu wa mbere tariki 22 Gashyantare uyu mwaka aho yanashinje abacamanza b'urwo rukiko kubogamira ku ruhande rwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni uyoboye icyo gihugu cya Uganda imyaka 35 mu ntangiriro z'uku kwezi nibwo Bobi Wine yagejeje ikirego cye mu rukiko rw'ikirenga asaba ko ibyavuye mu matora byateshwa agaciro kuko ngo yabaye mu buriganya n'ihoterwa rya bamwe mu bamushyigikiye urukiko rwaracyakiriye ndetse rwari rwatangiye kumva ibisobanuro bye ariko uyu munsi yabwiye igitangazamakuru ko agikuyemo mu matora y'umukuru w'igihugu Bobi Wine avuga ko yibwemo amajwi yabaye ku itariki 14 Mutarama uyu mwaka aho komisiyo y'amatora mu gihugu cya Uganda yemeje ko Perezida Museveni yatsindiye indi manda ku majwi 59%. Uyu Bobi Wine bari bahanganye cyane wifuza amaraso mashya mu miyoborere ya Uganda akaba ngo yaragize amajwi 35%. Perezida Museveni we yavuze ko ngo aya ariyo matora yagenze neza kuva Uganda yigobotora abakoroni mu 1962. Twerekeje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ambasaderi w'Ubutaliyani muri Repubulika Hala Demokrasi ya Kongo Luka Atanasio yitabye Imana kuri uyu wa mbere tariki 22 Gashyantare biturutse ku bikomere by'amasasu yarashwe mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Atanasio yagabweho igitero ari kumwe n'undi mutaliyani w'umupolisi uri mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri icyo gihugu. Bari mu modoka y'umuryango w'abibumbye bageze Igoma mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokrasi ya Kongo. Amakuru havuga ko n'uwo mupolisi bari bari kumwe ngo nawe yahise ahasiga ubuzima. Kugeza ubu nta mutwe n'umwe mwisanzwe ihungabanya umutekano mu burasirazuba bw'icyo gihugu wari wigamba icyo gitero. Amakuru ari kuvugwa hanze Rwanda reka tuyasoreze muri Guinea Conakry aho ikirere kibi cyatumye indege yagombaga kugeza inkingo z'icyorezo cya COVID-19 muri Guinea Conakry isubika urugendo bituma gahunda yo gukingira iki cyorezo yagombaga gutangira kuri uyu wa mbere yigizwe nyuma. Byari biteganyijwe ko iyi ndege igera muri Guinea Conakry ku cyumweru n'ukuvuga ku munsi w'ejo ibikorwa byo gukingira bigatangira kuri uyu wa mbere gusa ngo ikirere cyaje guhinduka kiba kibi bituma iyi ndege igwa i Dakar muri Senegal aho kugwa i Conakry. Iyi ndege yari yikoreye doze 11,000 z'inkingo za COVID-19. Minisitiri w'ubuzima muri Guinea yavuze ko kuri uyu wa mbere aribwo ihaguruka i Dakar igana i Conakry ibikorwa byo gukingira iki cyorezo bikazatangira ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Guinea Conakry ni kimwe mu bihugu bike byo ku mugabane wa Afurika bigiye gutangira ibikorwa byo gukingira abaturage babyo icyorezo cya COVID-19 ahanini bitewe n'uko ibyinshi bitarabasha kubona inkingo. Kugeza ubu abantu barenga 15,000 muri Guinea Conakry bamaze kwandura COVID-19 mu gihe abo yahitanye nabo barenga 80. Mu gihe imibare muri Guinea Conakry ihagaze gutyo ku isi muri rusange kugeza kuri ubu abantu bagera kuri 112,488,404 bamaze kwandura icyorezo cya COVID-19. Muri aba ngaba bagera kuri 2,280,000 n'abantu 530 bamaze kwicwa na COVID-19 ku isi mu gihe bagera kuri 87,826,726 bamaze gukira icyorezo cya COVID-19 ku isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziracyari ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi icyorezo kimaze guhitana ndetse n'abantu benshi bamaze kwandura iki cyorezo uyu munsi gusa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho amasaha ageze amaze gupfa abantu 187. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikurikirwa n'Ubuhinde, Brazil ku mwanya wa gatatu, Uburusiya, Ubwongereza, Ubufaransa, Espagne ku mwanya wa karindwi, Ubutaliyani ku mwanya wa munani, Turukiya ku mwanya wa cyenda, Ubudage bukaza ku mwanya wa cumi. Ahantu dusoreje amakuru twari twabateguriye reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira n'abagenzi bawe twafatanyije mu kuyategura ndetse natwishimire Irene Smile wamfashije ku buhanga bw'ibyuma na Liliane Iradukunda mbarakira kuza gukurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya 3 z'umugoroba mukomeze mugire ibihe byiza.